Ubugingo, umenye ko ufite umugabane Ayi mu ijuru. Baba mwenyezi Ngo we. tuzaba ibihumbi Kela sofe. kandi tuzaramya Meninga Umukiza, zoma. tuzamuririmbira twese, Adopela tuvuga ngo safo. uri Imana Uri Imana. ikiranuka Uri mu Imana. bintu byose. Ni Imana Ni Imana ikiranuka mu bintu byose. Mu bibaho byose Imana irakiranuka. Jesus. Mu babyeyi irakiranuka, mu bakobwa irakiranuka, Kubera mu basore irakiranuka, mu gihugu irakiranuka. Ni Imana ikiranuka. Umva aka gakorasi: urera, urera, urera Mana, urera, urera we. Urera, urera. Urera Mana, urera. Ni Imana yera. Ni Imana yera. Ibihe byose. Ni Imana. Ibihe n'ibihe. Ni Imana. Ni Imana itadusiga. Hallelujah. Kandi ni Imana itaduhana. Hallelujah. Ndafashijwe Imana cyane. ishimwe. Ndimo nduzura Umwuka Dushima Wera. Imana. Oya, hanura mu izina Hallelujah. rya Yesu. Ndi kuzura Hanura mu Umwuka Wera. Pela Hallelujah, zanome hallelujah. falasi dome. Ndi kubona hari abantu Imana igiriye neza. Oya, hanura mu izina Mbonye hari rya abantu Yesu. bari bihebye. Amavuta, mama. Mbonye hari abantu bari bacitse Amavuta intege. cyane. Imana iravuze ngo nongere Topene mubeko. manga. Wari urambiwe, Zano brifo. wabonaga hari ibintu bikubereye Zoni inzitane, Jedo ariko brikefa. Uwiteka Hallelujah. agukuye mu kazitiro Ay, abantu ay. bagushizemo. Imana Aho ishimwe. bagusize Nole siho sangane bazagusanga. manga za Dore Uwiteka Ay. akoresheje itegeko, Topende aravuze safora. ngo birashoboka. Jedo pengeza. Imana ishimwe cyane. Birashoboka. Hallelujah. Ahari kurira kwararira umuntu, Nijoro bwaca mu gitondo. impundu zikavuga. Bwaca mu gitondo. Impundu zikavuga. Abantu ntibakira impundu. Haleluya. Birashoboka ko hano hari abantu bafite amarira, barara barira. Hari abantu hanze aha, Sandrine, baheruka gusinzira kera. Kera. Badaheruka Hari gusinzira. n'abasinzira ari uko bukeye. Hari n'abasinzira ari uko bukeye, igicuku cyagera amahoro akabura. Akabura. Igicuku cyagera bakumva bwo ntibwanakwira. Ntibwakwira. Bagahora bumva hahora ari ku manywa, ariko uyu munsi wa none Haleluya. hari ibyiringiro. Igitondo cy'ihumure. Hari ibyiringiro. Imana Hari ishimwe. ibyiringiro Ibaremera igitondo yuko cy'ihumure. igiti cyatemwe Yego. kizongera kigashibuka. Cyakumva amazi, Ayaya. kikongera gushibuka, Opinima. kikagira ibibabi nk'iby'ibitondo. Zavodika. Niko Yobu yavuze. Robier. Imana ishimwe cyane. Sangonema. Yobu aravuga ngo dore maze Jeno kitandoma. kubaha Uwiteka Dobrifa. nibwo bwenge, kuva mu byaha niko kujijuka. Hallelujah. Tumbira Yesu, niwe Niwe gisubizo. gisubizo. Tumbira Yesu wenyine, niwe gisubizo. Tumbira Yesu. Haleluya. Tumbira Yesu wenyine, niwe gisubizo. Niwe gisubizo. Yego, niwe gisubizo. Ayewe, niwe gisubizo. Iwawe niwe gisubizo. Ayewe, niwe gisubizo. Oh, tumbira Yesu wenyine, niwe gisubizo. Bela sabuna. Haleluya. Domesika. Imana Ariko ndi kumva Imana yamanutse. Imana izi Domesirima. Imana iganze. Imana yamanutse mu Imana izina rya- iganze. Imana yamanutse. Imana iganze. Imana Imana yamanutse. iganze. Imana yamanutse. Haleluya. Imana yamanutse. ishimwe. Imana yamanutse. Haleluya. Imana imanukiye igihugu cy'u Haleluya. Rwanda. Imana Imana imanukiye ishimwe. mu bakobwa. Haleluya. Amanure icyubahiro cy'Imana Mavuta. kigiye kuhagaragara mu bantu. Mavuta. Icyubahiro cy'Imana. Tanga ubuhanuzi. Enoma. Rereto parasiti. Icyubahiro cy'Imana Yego. kigiye kongera kugaragara mu bantu. Imana ishimwe. Kigiye kongera kugaragara mu gihugu cy'u Rwanda. Yego. Babyemere ntibabyemere, Yego. babyumve ntibabyumve, Yego. iterabwoba ry'abadayimoni Turaryanze. rigiye guhunga igihugu mu Izina byumba. rya Yesu. Benda za fodi Dufite nakosirima. Imana. Reka manure mu izina rya Hanura Yesu. uko utegetswe. Reka manure mu izina Hanura rya uko Yesu. utegetswe. Imana igarutse ku bantu. Imana igarutse ku bantu. Imana igarutse ku mitima Imana yihebye. ishimwe. Imana igarutse ku mitima yashenjaguwe. Yego. Imana igarutse ku bantu bari bari kurira. Mwuka we. Igicuku kirarangiye. Imana uganze. Imana izanye ubutabazi. Imana uganze. Imana izanye imibereho mishya. Hallelujah. Imana ikuye inzara mu gihugu. Izina rya Imana ikuyeho ibyago n'amakuba. Izina rya Imana irarwanye. Hallelujah. Imana irarwanye. Hallelujah. Imana irahatanye. Hallelujah. Imana ikuyeho. Imana Ayayayayaya. Opereseneko. Numvise Imana. Beraza Hanura uko wasoverima. utegetswe. Numvise Imana muri aya materaniro. Imana ishimwe. Ku bantu. Abantu badukurikiye, numvisha Imana. Imana ishimwe. Mbonye Imana imanura imitaka, mbonye Imana ikuraho vuba vuba Satani yari ari kugemurira Izina abantu. rya Yesu. Uzi ko Imana inyeretse abantu Satani ari guhereza vuba vuba? Hari abo yari kwiba. Ibyago binyarutse Hari abo vuba. yiba. Byihuse. Imana ikure Enoki izo nda. tando mazofa. Fuzi. Uzi ko mbonye abantu Imana ibatabara? Mbonye Imana ihagarika impanuka. Peli zafa. Mbonye Imana ihagaritse impanuka eshatu zari zije zikurikiranye zikomeye, kandi Oh, zari zitwaye abantu bakenewe. Imana iravuze ngo ikubitiye kuri uwo munsi. Odi kitando mangaza. Hari abadayimoni b'impanuka Imana yirukanye ratopenekize. Wowe udukurikiye, hari uburinzi Imana iguhaye. Wowe udukurikiranye, wowe urimo urumvira ijambo ry'Imana kuri duhinduke, wowe urimo uratwumva aratoparasiniwaya, umva ukuntu Imana ivuganye na iravuga ngo kupfa ko ntuzapfa. Imana iravuze ngo dore uzarama niwumvira Uwiteka, uzarya ibyo kurya byo mu gihugu. Imana ishimwe cyane. Imana ndayumvise mu materaniro. Uzi ko aka kanya mbonye Imana ihagarika inkongi ikomeye yari igiye gusiga City Tower hasi? Izina rya Yesu. Wenda ikimenyetso mushobora kukibona. N'ikimenyetso Imana Ariko uzi igikuye. yuko ngewe mbonye Imana ihagarika inkongi ikomeye Izina rya yari Yesu. igiye gushyira City Tower hasi? Izina rya Ariko Yesu. Mana we, ah. Imana ishimwe ko Bende za ihagaritse. fodrika mango za ena. Imana ishimwe. Imana igarutse ku bwoko bwayo. Imana ishimwe. Imana igarutse ku gihugu cy'u Rwanda cyane. Ora topara sinivo, reka nguhanurire. Amina nyo. Imana iravuze ngo Alasidikita. igukoreye ubukwe, ni Imana Irabukoze. igutambagije, iguhaye ababyeyi. Imana iravuze ngo iguhuje n'abantu b'umumaro. Pendima. Imana iravuze ngo Zato kuko pera. wayemereye ukemera kuyoborwa nayo, ngo ntabwo izagukoza isoni. Amina nyo. Yavuze ngo niyo yakuzanye mu mujyi wa Kigali, ngo kandi niyo yaguhamagaye, yarivuganye nanjye, irambwiye ngo ikumaze ubwoba kandi igukoze ku maso Bera Federica. Irambwiye ngo dore fata iminsi 2 uhererane nayo, Openda. igire ibyo iguhishurira, Amina nyo. igire ibyo ikubwira, Webare. ibyo ugomba gutambutsa Mukama. n'ibyo ugomba gusengera Mukama bucece. kabaka. Turashimira Imana itanze ububyutse. Haleluya. Hanura Karasinikosaya. Shikama. Imana iteje inyota ku bantu bigeze gusenga Amina nyo. bakabivamo, bagiye kubura amahoro. Imana Bashakishe ibagarukire. aho bavomera, bashakishe babasengera. Mbonye Imana yishakiye icyubahiro cyayo. Iravuze ngo igaruye abantu mu murimo. Wowe wari warataye umurimo w'uburirimbyi, Ay, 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 dore ay, Imana ay. yongeye kuguha imbaraga zo gukora umurimo. Wowe wahanuraga ukabireka, Imana iguha imbaraga zo gukora umurimo. Wowe wabwirizaga ubutumwa ukabireka, Imana iguha imbaraga zo gukora umurimo. Wowe wafashaga abantu ukabireka, Imana iguha imbaraga zo gukora rotekezenekotaya sasoba. Aya, ya, ya, Uyu ya. murimo ni uwawe, Witeka Nyiringabo, duha imbaraga twese dukora uwo murimo. Haleluya. Mana ishimwe Imana cyane. itanze imbaraga. Uyu murimo ni uw'Imana. Imana ishimwe. Hari igihe twibagirwa ko turi kuri kamera. Abantu basogongeye rero, abantu babanye n'Imana, hari igihe tujya twibagirwa ko turi kuri kamera. Bibiliya avuga ngo nimba mwarasogongeye Mukamenya yuko wese agira neza. Nimumwegere, niwe Ariko buye risa. uko turi inyuma ya kamera nako twagombye kumera imbere ya kamera, Amen, amen. kubera ko n'ubundi twebwe twarashishikaye muri Duhamya Kristo. Kristo twamenye. Nta soni biduteye, nta soni mfite uretse izi byaha byanyo. Nzajya we, nzajya nirata gusa uwo musaraba, munsi y'umusaraba Umukiza Yesu, niho nifuza rwose guhora mpaga. O nibuye we, buye ry'igitare rimbere igicu, o rinyiza we, rinyiza impagarara mu rugendo rwanjye. Impagarara ziragarutse. Impagarara Wa ziragarutse. mwami Imana yamukijije impagarara. Impagarara. Umuririmbyi naravuga ngo iri buye, iyo ndi munsi y'umusaraba, ni ibuye ry'igitare rimbera igicucu, ringiza impaga ratutekirebo hene wayashayini dota, ringiza impagarara mu rugendo rwawe. Impagarara. Ndashima Imana ikwimpagarara mu rugendo. Impagarara, n'umuririmbyi wa 49 yaravuze ibihe. Nsenga Uwiteka, impagarara n'imbiragatsinda binarura mu mpagarara, ngo nigiraho datari muga. Nyiri byonyine byose mu bihe by'umubabaro bimumuriza umutima. Sindubukana bw'umwanzi mu bihe byiza byo gusenga. Haleluya! Mu bihe byiza byo gusenga, impagarara ni ijambo, ni ikintu kibi. Impagarara ni ijambo ikigeragezo rikomeye. N'ubundi Impagarara. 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 Ayiwa. Ibihe nsenga Uwiteka. Bintaro. Abantu nibasenga, Imana ibakure mu mpagarara. Niba ushaka kuva mu mpagarara, Yesu. fata ibihe byo Ni gusenga. ibihe byo gusenga. Ibihe nsenga Uwiteka. Amafaranga ntiyagukura mu mpagarara, umugabo ntiyagukiza impagarara. Ubundi baravuga ngo Umugore ntiyagukiza nta impagarara. gahinda k'agasirimu Reka kabaho. da, agahinda kose. Range Rover agahinda. uyigenderamo, impagarara zikaza. Zikaza. Etaje uryama mu ya karindwi, impagarara zikaza. Zikaza. Umva, ubyara abana, impagarara zikaza. Ugashaka Wakwambara umugabo, agatimba. impagarara zikaza. Ayiwe data. Wakwambara agatimba, impagarara zikaza. Ayiwe. Waba uri inzobe ukaruha, ukisiga makeup, Waba uri impagarara isine zikaza. nziza nkanjye Ayiwe we. ukaruha. Ayiwe data wa twese. Abantu musenge. Nicyo cyonyine. Umugabo umwe ngo yari ari muri etaje ya karindwi, impagarara ziramutera. Ngo yari afite ngo umwana w'umukozi w'umukobwa, ngo noneho ngo arangije ngo akazajya uwo mwana w'umukobwa, Umwuka Wera aramusanga, ngo amwereka yuko bosi wiwe impagarara zamuteye. Uri kumva? Noneho bosi we akazajya abura amahoro. Igihe kimwe Imana iza kungorera uwo mwana w'umukobwa, iramubwira ngo ngiye kukunyuzamo amagambo akomeye agiye gutuma uriya mugabo, nubwo afite impagarara, zimuvamo zikagenda. Vuga ngo zikagenda. Zikagenda. Impagarara zigende mu izina rya Zigende mu Yesu. izina rya Ngo Yesu. ku nshuro ya mbere ngo umwana w'umukobwa arateka, ngo amaze guteka ajya gutegura ku meza, ngo aterura igisorori cya mbere, ngo agenda akibuhangatanye ajyanye ku meza, asanga bosi arahicaye. Akibona bosi wiwe abona ibitekerezo byagiye. Kubera iki? Impagarara. Kubera Ni impagarara. Arangije ngo aravuga, ateruye isorori, ngo aragenda: "Njye mfite umukiza ujya umvugira ku Mana, ni inshuti idahana, si nk'izo mu isi, iteka arandinda kankingira n'ibyago, icyamuba akaba umukiza wawe." Umugabo aba arabyumvise. Uretse Ndafashijwe. Wibyina mbere Waretse ko y'umuziki. mfashijwe. Uretse ndaza. Yasoshotoye. Oya, uretse. Ayiwe, Ngo umugabo arashotoye. nawe arabyumvise, aravuga ngo none se mukobwa we, Ndasokoye. umugani ko njya nkubona mu munezero ukora akazi ko mu rugo, njyewe uryamye muri etaje ya karindwi nabuze amahoro, uwo mukiza ukuvugira ku Mana ni bwoko ki? Ngo arongera aragenda. Ubwa kabiri azana igisuperi cya kabiri, niba cyarimo inyama, nimba ari isosi, nimba ari ntabwo ari ubunyobwa. Aragaruka: "Nahawe ikibanza na Data wo mu ijuru, mu rugo rwe rwera, kubw'umwana we, azangezayo ngo tubane iteka ryose, icyampa ngo nawe tuzabaneyo." Umugabo agata mu gutwi. Ati, Aravuga "Ako ati burya wa mwana Afite afite n'ikindi kibanza. Kumbi njyewe nari nzi yuko ari umuntu Ari umukozi wo mu rugo. tubana hano nasuzugura, kumbi afite afite n'ikibanza. Ari data mana we. Icyo bita Ngarongera gakondo. asubirayo, ngazana ikindi gisuperi. Kandi umugabo ari mu mubiri. Ah, umugabo ari mu mubiri. Ngasubirayo, azana igisuperi cya gatatu, aragaruka: "Numara Kumwemera nk'umukiza wawe, uhamye mu bandi ibyo yagukoreye, usabe n'Imana ibahishurire Yesu, bahabwa ubwo buntu wahawe nawe. Umugabo ngo iby'itaje yarabyibagiwe. Ati burya bahawe Aravuga ati hari ibindi bintu Hari nahishwe. ibintu nahishwe. Burya njyewe narebeye kuri bibiri physique, Ngira ngo nagezeyo. ariko hari ibindi. Ntafite. Ni gute uyu mwana ukora akazi ko mu rugo Afite aryama amahoro angana agasinzira? Afite amahoro angana Mfite etaje, natumije Dubayi Ati ibicuruzwa. mwegere. Ati rwose zirimo Amakampani, barazigura. abakozi ndabafite barenga Ibintu 30. bimeze neza. None umwana w'umukobwa Kandi ntanga n'umusoro. Uko cyane. Ati mfite fagitire. Ndakomeye. Ayi data we. None umwana w'umukobwa ndushijeho kubaho mu mahoro gute? Ati BM zirakora neza. Aravuga ati ndakurahiye. Ati menye ubwo buntu, Menye. menye uwaguhaye ikibanza, Menye, nshaka menye uwo kumenya. winginga. Ijoro ryose barabasenga. Ariko Mana we. Bahamagara Imana, bahuruza Imana. Ayiga Mana. Tugiye guhuruza Imana. Guhuruza Yo, Imana. tugiye guhuruza Imana. Tugiye guhuruza Abasenga, Imana. tugiye guhuruza Imana. Tugiye guhuruza Yego. Imana. Dukeneye inkunga y'Imana. Dukeneye inkunga y'Imana. Yego, dukeneye inkunga y'Imana. Dukeneye inkunga y'Imana. Yego, iyo abantu yabaye nkeya. Inkunga y'Imana. Yego, iyo abantu yabaye nkeya. Inkunga y'Imana. Yego, dukeneye inkunga yande? Dukeneye inkunga y'Imana. Abasenga, mukeneye inkunga yande? Dukeneye inkunga y'Imana. Yego, dukeneye inkunga y'Imana. Yewe, dukeneye inkunga y'Imana. Haleluya, dukeneye inkunga y'Imana. Dukeneye inkunga y'Imana. Abantu bakeneye inkunga y'Imana. Iya Minisante yabaye nkeya, emimayi nta kintu yagufasha, rama nta kintu yagufasha, Ni ukuri. ariko inkunga y'Imana hari icyo yakora. Harasinikire. Kadusengera abantu b'Imana. Imana ishimwe. Sengera abantu b'Imana, Imana ibahereza inkunga. Yafashijwe. Tugiye gusengana n'umuntu wabuze urubyaro, tugiye gusengana n'umuntu upanga Ukeneye ubukwe inkunga bugapfa, y'Imana. tugiye gusengana n'umuntu waguze ikibanza kubaka biranga, wahagurukije inzu yaheze mu madirishya, uwashatse ibyangombwa byaranze, wararwaye indwara yarabuze. Mbese tugiye gusengana n'abantu bafite imitima ihagaze, tugiye gusengana n'abantu bafite ubwoba kugira ngo bakire inkunga y'Imana. Amina. Uri Imana eratoparasinikedevodota, uri Imana yezene wayashayinikoterevodota, uri Imana y'amahoro, uri Imana yihagije cyane. Haleluya. Uri Imana idasanzwe, uri Imana yanga agasuzuguro. Haleluya. Ducyashye umwuka wo gupinga ku bantu bagiye kudukurikira. Pepo, ondoka. Mu izina rya Yesu Kirisito w'Umunyanazareti, turatura umugisha ku muntu ugiye kubana natwe, agakora share ndetse like na comment, s'abonner, ndetse yarangiza akandika avuga ko yumvise Imana. Uyu muntu ndamusengeye, akimara gukurikiza ibyo byose yakira umugisha w'Imana, kandi icyo yasengeye cyari cyaranze gikunde mu izina rya Yesu, amen. Amina, amena nyo, amena nyo. Imana ibaha umugisha. Shalom, shalom. Babara bano bari kuruhuka umfatire.